Nanjye meze neza nubwo maze iminsi ndi mu bibazo. Bite byawe wowe? Ariko narumiwe. Wumijwe n'iki se? Ese ko ndeba wiyicariye, ntabwo uzi gahunda dufite uyu munsi? Nayibukaga ariko sinabonaga hakiri kare. Oya nawe da, erega buriya ubu yaraye ijoro agenda, bari yaje mu ndege da. Mwese nawe nta kintu wari wambwiye, ubwo nabonaga hakiri kare, ntegereje ko. Buriya da, none se mubeshye, ubu kugeza aka kanya njye ndumva ashobora kuba ageze nko kuri agence, waza tukagenda. Gusa ubundi nta kuntu wamubonye amafaranga, ubundi nta kuntu wamubwira akaza akabaha. Ah, wavuga ngo ngiye kumubera Oya. umushumba Nawe se? wikomeza gukabya nyine, biriya narabivugaga. Ah, Ako se mwana nyine, none ntabwo twamuporopoza akaza akaba ari hano? Akaba hano Afite se? amafaranga. Atapfa kubyemera arabuse umuntu Nta mushatse ufite amafaranga. wagerageza. Tukabana muri iyi nzu se? Ese ko hari icyo dukora? Ako buriya namwunguza. Ese ugeze umwiyemeraho nka bimwe byacu? Oya, njye ntabwo nigeze mubwira ahantu tubana, uko yambwiye ati: "Mubyara wanjye, wamfasha ukanshakira inzu, noneho wamara kunshakira inzu nkazaza Ese nta nkayibamo." kuntu wamutereta, urumva ahubwo ateye kugira ngo ujye kuba ahantu utamenyereye nyine, nawe uzajya ugazahenda kwizeye, ukumva ko yaba ahangasha umuntu ufite amafaranga, nkumva twabura ikintu tumukuraho. Ariko buriya Urabona aje ko hano byadukomeranye. Ni ukuri byatugira umumaro. None se mubeshye pe, umva ariko njyewe nta kido bimarire, nzamwisha ukuntu umuntu wibana cyangwa akabana n'umuntu atamenyereye ageze inaha nkamwumvisha uburyo ki Ese ubundi yibanye arabizi ko ugira bamuroga. umugore tuze ngo tujyane? Ntabwo ibyo ngibyo wenda abizi, gusa namubwiye ko nyine mba nataba njyenyine, ariko byo si byo by'ingenzi. Ese ubu byari ngombwa ngo tujyane we? Oya, hari ikibazo se? Tugende tujye kumureba, ese ubazanye ibintu byinshi umva tutamutwaza umuntu uvuye amahanga, urumva yaza gutya nimba ko Uze kujya yaza abyitwaje, urumva yaza abyikoreye ku mutwe. Si indege se barabyishyurira? Ubundi n'undi yashaka abantu babitwara, tugende. Oya tujye, ushobora gusanga yazanye nk'umuceri, amavuta, ibintu nk'ibyo ngibyo. Menya neza ko ibyo bintu yaza abyitwaje. Gusa ubundi hari icyo uri gukora ahantu Bariya mu rugo? bariyemera. Umwana akasinziriye kuri agence atari kure, waje tukagenda, tugende. Kanitegure. Kugira Ntarebe. vuba vuba. Nanjye kandebe ukuntu nashyiramo agashati nyine, gira vuba vuba, ariko ibyo birungo byanyu mwitera muratinda. Oya, ntabwo Murinze. ntabwo njya muri. Ye, ka nanjye nambare. Ariko nk'ubu reka nkubaze, mu by'ukuri urumva uri kumbera umuntu mwiza? Nakugize ne kaba nibera ari ahangaha. None se reka nkubaze, ndabibona nyine uri ahangaha. Ndi ahangaha. None reka nkubaze, abantu bose bari kunsuzugura kubera wowe. Abapangayi banjye bose waragiye urabakombe bumvisha ukuntu ndi umuntu mubi, umuntu wese asigaye amugeraho akansuzugura hejuru yawe. Tuvugishije ukuri, urumva uri kumbera umuntu mwiza? Ese ubundi reka manze nkubaze, amafaranga 200,000 baguhaye wayashyize? Amafaranga ntayo nigeze ndya, nta mafaranga nariye. Nta mafaranga wariye? Nta mafaranga. None se ko nagiye kwakiranya bakambwira ko baguhaye amafaranga 200,000, byagiye he? Ari amafaranga yagiye ko bambwiye ko bayaguhaye? Ariko se madara, reka manze nkubaze. Eh. Ubundi ndi umugabo wawe cyangwa ntabwo ndi umugabo wawe? Ariko nawe urabizi neza. Nzi Uburyo neza se? twahuyemo urabuzi. Reba igihe cyose tubanye, nigeze ndyamana nawe? None se reka nkubaze, ndabizi ntituraryamana, ariko. Nzajya nitwa umugabo mu gasozi, mu rugo sindi umugabo? Ariko reka nkubwire. Urambwira iki se? Urabizi uburyo njye nawe twahuye, uri umwana mutoya kuri njyewe, wabuze imyaka nkurusha ukuntu ingana. Ngaho nawe ureba. Imyaka si Ariko iki kandi ndi umugabo wawe? Imyaka uzi iki kandi ndi None se umugabo reka wawe? nkubaze, nawe urabizi neza, nakuzanye kugira ngo muri rubanda ntakomeze guseba ko ndi umugore udafite umugabo, abantu bagakomeza kunsuzugura, bansuzugura. Nawe urabizi neza, uri umwana kuri njyewe, nanze kuryamana nawe kugira ngo ntakwangiza ubuzima. Ufite ejo hazaza. Hanyuma nshatse utabona ko mfite ubuzima. Ariko nawe urabizi ko twari twabyumvikanye ko nta kintu hagati yanjye nawe kizigera kiba, ahubwo ari ukugira ngo mbanze ndebe ko uriya mugabo wanjye azisubiraho, yenda mu nyuma akazagaruka, abantu bakareka gukomeza kunsuzugura. Nawe urabizi, iyo umugore adafite umugabo, abahungu bo hanze birirwa bamwubahuka, bashanga bamuterete, bamuterete. Nakuzanye kugira ngo ujye mu cyimbo cy'umugabo wanjye, kugira ngo abantu badakomeza kunsuzugura. Chérie, tugende. Urabizi neza, njye ntabwo nshaka kwangiza ubuzima bwawe, uracyari umwana mutoya, urumva? Gerageza basi uzashake n'umukunzi, nzagushyigikira mbakorera n'ubukwe, kuko urabizi amafaranga yo ndayafite, urumva? Nzagushyigikira, ntabwo nkwanga. Kuba njye nawe tutaryamana sinkwanga, nawe urabizi, sibyo? Abantu nyine bo hanze bagufata nk'umugabo wanjye, nose byo ntibyagutera ishema? Ariko nawe urabizi neza yuko hagati yanjye nawe icyaduhuje urakizi, sibyo? Ngaho basi ngwino tugende, ndabikubwira neza mu rugo, sibyo? Nari nshonje. None se ko ndeba imvura yakomeje kuba imvura? Cyane, ndabona imvura yakomeje kugwa cyane pe. Aho uratuma tugenda. Tuyigendemo. Ego, kugenda nanone twaroze, twatoze, twagerayo twatozeho na make-up yanjye yahita ivaho. Sha, nawe rwose. Yahita ivaho. Ako ndumva gasa nkaho kagabanutse. Ndimo guhita, reka dutegerezeho gake. Ariko mu bw'isuku muri bwabaza amadolari. None urumva umuntu yaza ari mu diaspora adafite amadolari? Ako ngo wari uzikore. Umva. Za gahunda uzikore, imva uzikore pe. Njye ngomba kumwumvisha uburyo ki najya mu kwibana mu nzu haba ibirozi n'ahabi bisigaye byarafashe indi ntera. Cyangwa Bahita bamubona. bakaba banamwiba. Ariko ashobora kuvuga ati arashaka abarinzi, kuko amafaranga warayafite. Nanone bahita bavuga ko avuze ngo akubwiye ngo yashaka abarinzi, bahita bavuga ati muri ino karitsiye yacu rero, kubera ko ibyo bintu n'abantu babimenyereye, bavuga ko uri umwiyemezi nyine, ibintu birenze isomo, uriya rugo rujugira abarinzi. Ariko nyine urumva wa muntu we no mu diaspora, aka kanya mvuze yuko afite najya gufata iyo nzu akayibamo wenyine. Ahubwo bamurogera icyo. Nyine ahubwo ndavuga yuko haba We abacuruzi. nakubwira ngo urumva ashatse kuzana ibintu ngo by'abarinzi n'ibiki n'ibiki, bahita bamubwira ati ahubwo noneho bahita bavuga ko nyine uri umwiyemezi wo muri karitsiye, bakakwangira icyo, bakaba banakurogera icyo. None ubwo ukamubwira ngo iki? Wowe ushaka izindi katumubwira, ariko umbabarire azabe hano. Ntacyo, ariko uyu mwana yakangutse. Ntureke. None se umva nyine mubwire tugende, ubwo rero ndumva akafura kagabanuka, tugira amadolari, ariko rero urebe n'ukuntu washyiramo nk'agafuka hano, hadashobora kuzana ibintu byinshi tukabura ahantu tubitwara. Ego Mwami Yesu, bakatubona turi kugendana imifuka. Oya, agafuka uragashyira mu gikapu. Oya, natwe ku buryo twashyira. Ku buryo yashaka ikintu tugahita dukuramo agafuka mu ishakoshi. Ugahita ushyiramo. Yahita abibona ko twari twabyiteguye gusa, bwaba ari umuturage pe, reka reka. Yego se. Naba nisebeje, ahubwo tugende. Yego, tugende, bimaze kuba reba kuri telefone. Telefone yawe se iri hehe? Iri nari nayishyize kuri cya nyine kugira ngo ataza kumpamagara akambura, ariko kuva mu gitondo si turavugana, ntabwo turavugana. Turamuhamagara wenda tugeze kuri agence twumve ahantu ageze. Ego ko bwanakeye. Yego. Akaye nagiyemo umuriro. Ariko ndumva imvura yanahise, twanagenda da. Ni ukuri nshatse twagenda. Ariko nyine tugende turebe ko wenda gusa yahagezera. Wa mwana mbwiye ukuntu yo muganda biteye make-up. Ntabwo namwifuza, ntibishoboka. Waba wumiwe, nta kuntu muheka wambaye iribaya. Ndamusiga ku muturanyi, yaragiye, ndamusiga ku muturanyi. Okay, ntacyo, musige kwa mama Mugisha. Ariko njye nari nzi nanjye kure nyine ugenda uhetse umwana. Ahubwo Yabyumvishe reka, nari nimukuru. Ariko amaze Giana. kubyumva. Ntabwo musiga. Ngwino, ngwino, ngwino. Yogaceceka, bizere. Umva nyine chérie, tugira vuba vuba tugende. Phone yamuzimanye, ariko bya bintu byo yazimye. Umva nyine, reka barayicomeka. Sibwo? Ndakuzanira indazi. Umva nyine tugende. Aho ugenda wicara hariya. Mwihorere, ntacyo, turamusiga turagenda tumujije. Cyangwa rero mu biboshi tugende. Tugende. Natugende gihana, tugende ngiye gusiga kwa mama Mugisha. Tugende kwa Mugisha ujye gukina n'abandi bana, sibyo? Ok chérie, reka tugende nyine, fata reba imfunguzo tugende tugende. Ese uriye kuki utampamagaye se? Ntonganya, njye ntabwo ntako nagize pe, namuhamagaye nimero ibakotoza. Reba nk'umwanya ubu se noneho Mana yanjye, ibintu byose. Nyine urumva ni ibihombo, ariko se urumva ntari bubigenze gute niba nta Amakosa yose ni ayawe Usha rwose. Wivuga ko amakosa arayanjye, ndetse nari gukora iki? Ese kuki utampamagaye mu gitondo mbere y'uko tugenda? Njye numvaga niba umuntu twaraye Ngaho tuvuganye. ndebera ko urebye namuhamagariye rwose kanyongere, nimero irimo kuba kompoza. Ako ni ukuri kw'Imana, Sonia sinzi ibintu Sonia yankoreye, ntabwo ari byo pe, ngiye twari Nako twavuganye. fata muhamagare. None se ngewe nari nzi yuko umuntu twararanye gahunda tuzi ko ari buze uyu munsi, nari nzi ko rwose atadutenguha. Yesu we, noneho sha, ah. Ni nimero composé, none se umuntu akora iki kugeza tugeze kuri arite agahanga kahiye. Reba iminota, ubu se naruhiye iki? Ewe. Noneho igitangaje batubwiye ko nta yindi modoka iri buze, uri kumva, kuko imodoka zituruka i Kanombe zose zarangiye, nta nuko nyine ubwo twahiye nyine. Sonia yambeshye, mubyara wanjye, nawe nanzi ko yankora Oya, ibintu witangira nk'ibi. Kwivugishwa gutyo, ubundi rero amakosa yose ni n'ayawe. Ntayanjye gutari? Nese ubundi kuki wagiye kunkura muri ubwo, kuki utabanje kumuhamagara ngo mve uko bimeze? Njye numvaga nyine Ubundi kubera si imitwe urimo kuntekera umuntu nigeze numva muvugana, ubundi gahunda zawe ni bwoko. Gusa niba ndi kukubeshya, ari amafaranga 20,000 yavuye hehe? Nabwirwa n'icyo wayakuye, ibyo nabwirwa n'iki? Ni ukuri pe, Sonia arahari, ni mubyara wanjye, uri kumva? Ko mubyara Yagombaga wawe kuza. nazi. Wa mugore, ukaba utamenya famille yose, winyita utureke nitwere guterwa ngo natwe twitere ikibazo Hano cyabayeho. tubigenze Urakizi. ute? Tubigenze Nta ute? kintu, njye no gusubira mu rugo nyine twahiye, wasanga yaranambeshye atazanaza. None turarya ute? Kurya madata rwose, mbabara pe, ikintu Ubu si twa gahunda twari twapanze? Buriya twari tuzi ko turi burye ku muceri ari buzane cyangwa akaduha n'amafaranga akatubayeho nyine, na none ubu nta n'umuntu wanankopa. Nta wankopa pe. Ngiye kureba guhamagara ba bagore nitwa ruwa. B'abagore ni abagore bawe nabo nzi rero ngewe rwose, gerageza Tubigenze urebe. ute? Ako se madamu kubizi aba Abashamba barameza telefone. Urakomeza kunshyira amadeni urabona Umva, tugende, mfashe. Tugende mu rugo basi, uze kubahamagara tugeze mu rugo, hakureke gukomeza kwitana ba mwana unonganye gusa. Ubu nzagira inteko kuri uyu mugore. Zameze ishakoshi yanjye. Gusa ibi ni ibiki koko? Mada, wajya umbabarira koko? Ariko se reka kugenda wahinduye koko. Rero wigize Nose ko ushaka kurenga mu rugo? Umva, wigize umuntu w'inyagenge. Umva, nangiye kubakurikirana n'amafaranga, mfashe isakoshi. Dekora ukuntu wareba wabona amafaranga. Kure ukuntu wabona amafaranga yo Ese kurya. urayabura madame? Ibyo birakureba. Ugiye kugira ute se koko? Ntabyo ngira, ibyo ngiye gukora, ngiye kureba ukuntu wabona amafaranga. None se njye mu rugo? We nyine ugiye mu rugo, n'urufunguzo rurimo aho ngaho mu ishakoshi rero. Madamu, babare wicunge, niwe bo kabyare batagufata. Nese ubu ngubu urabona ngiye nsa nk'umuntu ugiye kwiba koko? Oya dawena, ntabwo usanzwe Mbese wiba. kuki ubundi ikintu cya mbere se utekereza ari ukwiba? Njyewe ubona ndi umujura? Ese ni akazi ugira, nanjye ni akazi ngira, ikiyede Wowe wajya narakiretse. kuyakura hehe? Eh? Wowe wajya We nanjye nakoreshaga ubwenge da. None njyewe ubwo bwenge ntabwo mfite? Iyo Madamu, ndebye ubona nta bwenge ngira? ukajya ushaka kuzana amahane. Oya, ntabwo ari amahane, njyewe uramura nambabaje ukuntu Washaka niwindakarira pe, niwe nari ufite uburyo, reba ukuntu bigenza tubone amafaranga donani ni pe. Wininza winyereza. Sonia ariko aradutengushye shama. Ibya Sonia ni Sonia mugeze, wumva noneho rero reka ngende, uko uragira urana mageze. Sawa, ntacyo, gerageza mama, uhirwe nyine. Aha, sawa. Wagabanya ukanguriza nk'ibiri aho ngaho ko umva nabuze amafaranga yo guhaha rwose ndwanaho. Nta wundi muntu ujya ambwira ikibazo rwose nk'icyo ngicyo, ariko mbabara rwose mfashe nguriza ibiceri 2000 nihate kabisa. Eh? Oya se. Sha wimakanira. Ni ukuri nta wundi muntu mfite rwose nabwira, mbabarira mbabarira ungurize 2 nzayagushakira vuba pe. Eh? Ndakwinginze ni ukuri mbabarira. Eh? Rorera nta wundi muntu najyaga ambwira ikibazo none nawe unanyumviye ubusa.